ngizwisise noma kunzi bara tyimari Rwanda kungikora mutsa Yesu Kristo akuzwe akanika akanya kahari bikuvuga ku buzima bw'abatagatifu sizihimbaza buri munsi. None turi tariki ya 29 Gushyingo. Twahimbaza mutatifu Saturnin, umwepiskopi wa Uwimana. Twahimbaza mutatifu Iliminata. Iliminata akomoka itodi muri Ombri. Twahimbaza mutatifu Rosata. Rosata akomoka Jevodani, yabaye umumaritiri mu mwaka w'1808. Twahimbaza mutatifu Francisco Antoni Fasani, umusaseridoti. Muri uyu mwanya tugiye kureba hamwe amateka ya mutati Saturnini na mutati Francisco Antoni Fasani. Muri kumwe na Padre Valens Twagiramungu. Saturnini yari umugereki, yabanje kuba umwigishwa Yohani Batista n'umwami wacu Yesu Kristo. Saturnini yaherekeje mutati Petero i Roma, nyuma yagiye gushinga kiliziya muri Gore no muri Espagne. Yinjira mu Faransa yambutse umugezi wa Rhone. Ahitwa Lille yahinduye abantu benshi, kimwe n'ahitwa Inime. Muri abo bavuga umuhinzi witwa Honeste yateguye ama umupadiri. Bakomezanyije ubutumwa ndetse baza gufatanya na Papul waje nyuma no kuba umutagatifu. Baje kugirirwa nabi barafungwa n'umukuru w'intara Rufini, ariko baza kurekurwa by'igitangaza bakomeza bajya kwigisha ituruzi. Saturnini agahurira na mutagatifu Marcial, umwepiskopi wa Limoges, basabira umukobwa w'umukuru w'intara wari urembye arakira. Bituma yamamara cyane, asengera umugore w'umukuru wa Sena. Nyuma baje kumutumira muri Espagne, ajyana na Honeste, asigaho mutati Papuri bari basanzwe bagendana. Ageze i Navare abatiza Filimini uzaba nyuma mu episkopi wa Amiens, ndetse waje no kuba nyuma mutagatifu. Nibwo yumvise inkuru y'uko Papuri yishwaho Imana. Saturnini asubira ituruze maze yimika Honeste aho mu episkopi wa Pamperuni. Abapagani bamugira ishyari baramufatisha icyo gihe yari atangiye kugera mu zabukuru. Saturnini bamutegetse gukora imirimo irenze intege nke. Saturnini wari umusore w'umukristu nawe w'i Roma arabyumva maze aza kumufasha. Babafungira hamwe. Abapagani benshi babonye ko biyumanganya inabi bagirirwa n'uko bishimye baremera, birakaza abacamanza, bategeka kwica vuba Saturnini na Sizini, nuko babaca umutwe mu bya 305. Tugena ku mateka ya mutati Francisco Antoni Fasani na uduhimbaza none. Francisco Antoni Fasani yavutse ku itariki ya 6 Kanama mwaka w'1381 i Rusera mu Butaliyani, mu muryango w'abantu baciye bugufi ariko b'abakristo. Ababyeyi bari bafite akamenyero ko kuvuga ishapure buri mugoroba imbere y'ishusho ya Bikira Mariya. Yarariwe mu bafureri ba Franciscani, bituma kuze yinjira muri uwo muryango. Yahawe isakramenti y'ubusaseridoti ku itariki ya 11 Nzeri umwaka w'1775. Yakomeje amashuri ye muri filozofiya ahitwa Assisi. Yatangiye kwigisha mu gisibo umwaka w'1777. Abantu benshi bakundaga gukurikira inyigisho ze zikora ku mutima, bishingiye no ku ngero zo muri Bibiliya yabahaga. Yashishikarizaga abo yigishaga guhinduka, akabasaba kurwanya ikibi cyose aho kiva kikagera. Bagakunda iyo yigishaga kuri Bikira Mariya.
Francisco Anoni yamaraga amasaha menshi atanga penetensi. Abantu benshi bakamuhombokaho baje gushaka penetensi. Francisco Anoni yitabye Imana ku ya 29 Gushyingo mwaka 1942. Umujyi wose witabiriye imihango yo kumushyingura, bose barira bavuga bati umubyeyi wacu mutagatifu yapfuye. Francisco Anoni ni Fasini yashyizwe mu rwego rw'abahire ku itariki ya 15 Mata mwaka 1951 na Papa Pio XII. Yanditswe mu gitabo cy'abatagatifu na Papa Mutagatifu Yohani Paulo II ku ya 13 Mata mwaka 1986. Muvandimwe, jya wibuka ko Yesu Kristo yadupfiriye, ko ntacyo rero yatwima tukimusabanye umutima ugororotse. Niwe watubwiye ati ndababwira ukuri, ibyo musabye byose igihe musenga mwizere ko mubihawe, ubwo muzabibona. Ivanjili ya Mariko umutwe wa 11 umurongo wa 23 kugeza ku murongo wa 24. Ndangije nifuriza umunsi mwiza abahimbaza abatagatifu Saturnini, Francisco Anoni Fasani, Iliminata na Rosata. Namwe shuti z'Imana kandi bana babikira Maria, mugira umunsi mwiza. Yari Padre Valence Twagiramungu ubifuriza ineza n'amahoro bikomoka ku Mana umubyeyi wacu. Mamikazi wa Kibeho, udusabire. Ikiganiro mutagatifu twizihiza none ikiganiro mugezweho na Radio Maria Rwanda.